Ntabwo birenze. Njye rero ntekereje akantu k'ubu. Wese nawe utekereza. Wabimburamutse. Oya, ntabwo nabimbwa ndamutse, ahubwo nawe umuntu ndatekereje. Ceceka ikibazo cyawe. Ariko mbanza reka noneho nkwereke akantu kateza imbere, kakubaka igihugu rwose. Reba, urabona zamani muri za 93, muri iyo myaka. 93. Uyu ntabwo. Oya, mba ngera. Oya, ntabyumva, ni muri za 93. Muri 93, mu nama ya Rushesha. Wasangaga abantu, nakuranyura, wasangaga abantu bitwa ati: "Njyewe umwana wanjye yitwa Arusha Bernadette." Yewe, kubera ko Perezida Habyarimana yagiye Rusha mu nama mushyikirano. Noneho ugasanga muri za 2000 combien, reka tugere. Tuvuge nka 2016, hari umwana nzi witwa yitwa yanzu harya imeze nk'uruziga, ni iki? Hari umwana nawe ejo bundi, hari uruhinja rufite imyaka 3 ngo barwite ngo Convention Jean Marie. Yampaye. Jean Marie Convention. Noneho ariko hindura, noneho ubu ntitwageze muri vision? Cyane. Simubibona? Vision 2020. Noneho ubu ngubu urumva ugiye kwita nk'umwana wawe, ukavuga ati: "Ngiye kumukubita izina ku buryo ari kubita imyaka 50 bikiri hino." Wamukubita Eric, wamukubita Eric. Ako kantu ahubwo, ako kantu ngiye byaba umwana wamwita Ndayishimiye Spark. Yesu, akazina ni keza, iryo zina ni ryiza. Emmanuel. Reka nkubwire, umwana wanjye ni uguhita mwita Fata Selfie Jean Claude. Izina ni neza, izina ni neza. Mureke nitire umwana, mureke nitire umwana, namwita Nkufashe Emi. Ikibazo mwana gufasha. Yitwa Mufashe. Iryo ntabwo rikaze. Utaye umwana guhita mwita Mvuye kuri Spark. Uzi ndamutse byaye umukobwa, sibyo, ni ukumwita, njyewe ndamutse byaye umwana w'umukobwa, umva se, yumva neza, kugira ngo azabe Miss ni ukumwita Cyuzuzo Arena, urumva? Ibaza noneho uhuye n'umwana ukamubaza: "Urazi sha biti, ugiye he?" Ngo ngiye kwa mukecuru Arena. Ariko ndi kumva umwuzukuru yaba agiye kwa nyirakuru Arena. Urumva ukuntu uriko yaba ari mu kazi. Ahubwo njyewe- Noneho reba nk'ubu ushobora kwita umwana wawe ukamwita ngo yitwa ngo ni Drome Bakiti. Umva, njye wanjye ntabwo Hari amazina wakwita umwana n'abantu bose bakajya baza kumureba. Akamukiza nyaburanga. Oya, mu buryo umwana nk'ikiza nyaburanga ugahita umwita, uretse ugahita umwita Visit Rwanda Anje.